Shuti mukunzi wa Gakiza TV amahoro y'Imana abane nawe guhaye ikaze mu mwanya wo kuganira mayikaze abantu bari ku mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye bakurikira Agakiza TV tugiye kuganira ku gitabo cha Yosuwa turarushaho gusesengura bimwe mu byo twakwigira mu gitabo cha Yosuwa hanyuma uyu munsi ntabwo ndi genyine ndi kumwe n'umukozi w'Imana mumenyereye Pasiteri Inga Jean Jacques ari buze kudufasha gusobanukirwa byinshi biri mu gitabo cha Yosuwa nagira ngo dusenge mbere y'uko dutangira kuganira data mu izina rya Yesu ndagushimiye ko uduhaye umugisha wo kuba imbere yawe turasabye kugira ngo ubane natwe duhe ibihe byiza ndi mutima wose uvugane nawo kubaho kwawe kube muri iriteraniro kube muri iki kiganiro kandi ibi bizatubera impamba y'iminsi ikurikiyeho mbere gusobanukirwa ijambo ryawe abigishwa bunguye ubwenge kugira ngo basobanukirwe ibyanditswe natwe bari kutugenza duhe gusobanukirwa ibyanditswe ineza bibane natwe mu izina rya Kristo Yesu amen nongeye kubaha ikaze ntekereza ko uhitamo gufungura Agakiza wari ufite inyota iyo nyota Imana iyihaze ugirirwe neza n'Imana karibu umushumba urakoze cyane ni iki Imana yashyize ku mutima kugira ngo gisangize abadukurikiye dushimiye Imana iduhaye uyu mwanya kugira ngo dufate akanya ko kongera gusubiramo cyangwa se kongera gutera indi ntambwe yo gucukumbura ku byo tumaze iminsi twiga mu gitabo cya Yosuwa ni umugisha kuko ijambo ry'Imana ritubwira guhora twibwira ibyanditswe ku manywa na nijoro ntabwo rero twajya tubisoma tubica hejuru twihuta dusiganwa n'amasaha gusa ahubwo Imana mu buntu bwayo itanga n'uyu mwanya kugira ngo tugire ibyo dusesengura uyu munsi rero numva twahera kuri Yosuwa izina Yosuwa buriya nta kantu na gato kanditse muri Bibiliya kadafite igisobanuro cyangwa kadafite icyo kaba kagamije kutubwira ubundi Yosuwa mu Giheburayo ni izina rifitanye isano n'irya Yesu ubwari iryo zina Yesu yose ni amazina atwereka ko Uwiteka ari we mukiza wacu Yosuwa rero nicyo bishatse kuvuga ubwo muri make iyo witeguye gusoma igitabo cya Yosuwa ugomba no kwitegura kumenya ko ibyanditswemo bikubiye ku Uwiteka ari we mukiza nicyo bigamije kutubwira tugahita tunumva isano iri bugufi ya Yosuwa na Yesu nuko bose mesaje ari imwe niyo kwerekana ko Uwiteka ari we mukiza mushumba kiraho izina rihurira he n'umuntu buriya muri Bibiliya akenshi uzasanga izina n'umuntu bihura ndetse binahura na misiyo ye hano kuri iyi si niyo mpamvu buri gihe ugiye gusoma ugahura n'izina biba byiza y'umenya igisobanuro cyaryo kuko misiyo ye icyo agiye kukubwira icyo arimo akoreshwa akenshi gihita gihura n'izina rye ndi uribuka na cya gihe wa mugore ajya guhura na Dawidi yaramubwiye ngo rega nabari izina n'iryo muntu aturabize izina ryo ko risobanurwa ubwo rero urumva kandi koko urebye ibyo yari yakoze mbere n'ibyari bigiye gukurikiraho byagaragaza ko wari we buriya rero Bibiliya ikunze guhuza izina n'umuntu muri iki gihe tuvuge ko bitaki atari ko bikimeze akenshi oya ntabwo bitandukanye no muri iki gihe kuko burya Bibiliya igenda itubwira ibyabayeho ikatubwira ibiriho n'ibizaza burya n'ubundi n'uyu munsi uzajya usanga umuntu ahura n'izina akenshi gusa
kubera ko hari n'igihe twita dukopeya handi twebwe twumvise akazina kagezweho cyangwa gaharawe hari igihe usanga byahushanije ariko Imana yo yo yabaga irimireba uwo munsi ikareba mu mateka ikareba uwo munsi ikareba n'imbere byose kabirebere cyarimo ubwo bivuze ko mbere yo kwita izina wakagombye kugira ihishuri cyane cyane ngira ngo uzagenda usanga abantu benshi bayitira mu bikomere ugasanga umuntu aritwa bijyanye na n'ibikomere by'iwabo usanga n'uyu munsi abantu bakirwana no kwandikira leta basaba guhindura amazina agasanga yiswe izina ritabaho namutera isoni mu bantu ibyo rero nuko akenshi twise tudatekereje tutabyitondeye rimwe na rimwe ugasanga byadukurikiranye n'igihe twakijijwe ntitumenye ko izina ari ikintu gikomeye uba watuye ikintu gikomeye ikintu umuntu azahamagarwa buri munsi acyaturwaho bikwiye kwitonderwa ubwo Yakobo igihamagara abana be akababwira ibizababaho tuvuge ko yari yatinze ubundi yakagombye kuba ku munsi wo kwita izina yagomba kuba yamenye ibiza bari abasaza kubera amasezerano babaga bafite buriya no mu kubita uzasanga n'ubundi ahubwo icyo yakoze ni ukuduhishurira ibyabaga bihishwe muri ayo mazina yabo waratubwiye ko Yosuwa rihura na Yesu kandi rigahura na misiyo ye gute urabona Yosuwa ni umuntu wari warateguriwe gukora umurimo wo gutangira noneho kwinjiza abantu muri Kanani kwinjizwa rero kw'Abisiraheli muri Kanani buri ari rugendo dukwiye kurureba wenda tutarugiyemo rwose ariko hari ibintu bibiri burya dukwiye kuvugaho hari inyanja bambutse iyi nyanja yabakuraga munsi y'ubutware bwa Egiputa mu buretwa ibinjiza noneho mu gutangira umwitozo wo kuyoborwa n'Imana wo kwinjizwa mu isezerano ry'Imana no kurimenya ariko binjiye babanza kwinjirira mu butayu aho bagiye kwinjirira kumenya ko kumenya Uwiteka igihe bari babaye mu imyaka 400 ibyo bisekuru byose bari babayeho bumva Egiputa bumva Imana za Egiputa ba nubwo hari bamwe bari bakibitse ibyo bazi ku isezerano rya Aburahamu ariko sibwo buzima babayemo hariya noneho bambutse inyanja binjira mu gutegekwa n'Imana iburyo niko nicyo Pawulo yandikaga mu Bakorinto avuga ngo ibyo byose byatobereye kutubera kubyabereye kutubera kabaruri noneho binjira muri ubwo butware bwo kwiga gutegekwa n'Imana cyangwa kuyoborwa nayo bya byiciro byose baciyemo mu nyanja ngo babatirijwemo donc bemeye mbese kugendera munsi y'ikiganza cy'Imana ariko mu kujya kubahagurutsa Mose yari afite iyerekwa yahawe n'Imana ry'uko bagomba kwinjira Kanani noneho rero gusohoza iyerekwa byari misiyo noneho yari igiye gushyirwa mu bikorwa na Yosuwa nibwo bari baruhutse uburetwa baruhutse ishuri ry'ubutayu ryo kwiga nyine kuyoborwa n'Imana binjiye noneho mu gihugu cy'amasezerano aho rero niho ndimo mvuga ngo Yosuwa izina rye ryazaga noneho rije gusohoza icyo Mose yabwiwe nicyo Abisiraheli basezeranijwe niho bari bagiye kwinjira noneho mu gutabarwa kwabo tugaruke kuri Yosuwa yego kugira ngo Yosuwa agire ziriya mbaraga Mose yabigenje gute mu kumutegura ubundi Yosuwa tumwigiraho iki gitabo cya Yosuwa kitwigisha ibintu byinshi urabona Mose amaze gupfa Yosuwa Imana niyo yaje kumubikira yaramubwira ngo umugaragu wanjye Mose yapfuye
imubwira rero ibintu by'ingenzi icya mbere iramubwira ngo komera ushikame icya mbere iramubikiye imubwiye ko Mose yapfuye Yosuwa yagombaga gukurikizaho iki kwakira ko Mose ari umuntu utazahoraho ariko ntabwo ari bubyakire uwo mwanya gusa ahubwo Mose yari yaratoje Yosuwa mu buzima babanye n'ubwo atarazi ko azagenda yahoraga amutoza burya twigiramo rero ko umuntu akwiye gutekereza ko atazahoraho agatoza umusimbura yusomye mu kubara usanga igikorwa cyakozwe hari mu kubara igice cya 27:15 kugera 23 byanageze naho Mose amwimika amwimikisha amavuta nk'umufasha we urumva yari yamurobanuye amushyira hafi aramutoza Yosuwa yiga uko Mose abana n'Imana Yosuwa yiga uburyo Mose agirana ibihe bye n'umwiherero we n'Imana areba uko Mose ashyira mu bikorwa iby'Imana imubwiye urumva ubwo buzima bwose Mose abumwinjizamo uribuka n'igihe Mose yoherezaga Yosuwa ku rugamba bakajya ku musozi akajya tega amaboko Yosuwa agatsinda yamanura ingabo z'Abisiraheli zigatsindwa kugeza naho bamuteza amabuye aho hose burya wari umwitozo mwiza Yosuwa arimo yitoza ko n'intambara zose arwana atari kubw'imbaragaze ahubwo ari kubw'imbaragaze Imana urumva Yosuwa yakorewe ikintu cyo gutozwa ariko Mose amaze gupfa Imana iraza iramubwira ngo Mose yapfuye reba kuba imbere yawe hari umuntu w'igihangange ufitanye imikorere n'iyo n'Imana bakaza kukubwira ko yapfuye reka tugende gake ubundi abayobozi benshi bafite amaso abona abasimbura nyine aha muri iki gitabo cya Yosuwa barumva ari iby'ingenzi gutoza uzagusimbura aha rero burya buriya ni uburiganya bwa Satani Satani inzozi nyinshi zaguye ahangaha ndavuga vision nyinshi zaguye ku muntu ahabwa inzozi ahabwa vision ndende akahita ayireshesha n'ubuzima bwe kandi ubuzima tubaye hano ku isi nubwo igihe gito ugahabwa vision yashobora kumara imyaka 100 ukaza kuyihuza n'imyaka 60 bitewe nuko wagumanye izo nzozi nta muntu wazisangije ntawe watoje kugira ngo izo nzozi azigenderemo Mose yabaye imyaka 120 urumva inzozi zo gukura buriya bwoko muri Egiputa ukazazituza Kanani iyo Mose azigumana wenyine urumva mu myaka 120 ntizakwirwagamo kandi harimo abagomba gutozwa harimo abataramye bavukiye mu nzira iyo ngiyo n'abari batoya urumva hari harimo ibintu byinshi byagombaga gukorwa bitakwirwa mu 120 ntabwo nzi niba badukurikiye bumvishe neza icyo uvuze gufata inzozi z'imyaka 100 yego ukazireshesha n'ubuzima bwawe ubutaye ikintu gikomeye si imyumvire mibi niyo mpamvu iri jambo gutoza tudakwiye kurisimbuka ahangaha ni ukuvuga ngo ari uyoboye ikintu kinini reka mvuga ayoboye kampani nini ayoboye ahantu hanini Imana yakugabije kwitwa umuyobozi menya ko ibanga cyangwa inshingano ya mbere ufite ni ukumenya ngo ibyo uyoboye birakuruta bishobora izo nzozi zawe zishobora kuba ari ndende kuruta igihe ufite ariko ibyo si ikibazo nta n'igikuba gicitse kuba narota inzozi zinduta ubunini zikandusha n'igihe ntabwo ari umuvumo ni umugisha ahubwo nigeze menya uko nzisangiza abandi nzirikana yuko jyewe ndi muto ungereranije n'inzozi zanjye kugira ngo
nzisangiza abandi bazamfashe gusigara bazishyira mu bikorwa igihe nzaba ntahari ubundi ibanga ry'ubwenge naho rikwiye kuba rihishwe ku bantu bose ari abayoboye umuryango niba nyoboye urugo inzozi narose ndi mu muryango si ngombwa nshobora no gushaka ikibanza reka mvuge parcelle mu buryo busanzwe ariko nkashaka parcelle ntazubaka njyewe ku buryo ndimo ndeba mu myaka yanjye nshobora kuzagenda iyo parcelle ntarayubaka ubwo ndose inzozi ngari ariko kandi izo nzozi ngari ndose ngomba gutegura abazazikomeza mu gihe gihewe nzaba ntahari akenshi rero usanga dusa n'abantu bidoderaho kuko niba ngiye kudodesha ikoti bazamfata mezire ariko inzozi zo ntabwo zikwiye kungana n'ikoti nambaye sinkwiye kuzidoderaho ahubwo nkwiye kuzagura ku buryo ziba nini n'abazankurikira bakajya basanga bafite icyo bakora uzi ko nibutse ko Dawidi yarose inzozi zo kubaka Imana inzu yego ariko agasigaye yegeranyije n'ibikoresho na fundraising asize ayikoze asiga anicaje umuhungu waramubwira ati nari nageze ishyaka ry'ibi n'ibi ariko Imana yavuze ko ari wowe uzubaka inzu Imana izagushyigikira umenye Imana ya so uko so yayikoreraga nawe bari kuzayikorera ntibyaba kudategura abasimbura kutabasangiza inzozi tukidoderaho ntibyaba ariyo konfira generasiyo mu matorero cyane ntiyabura ni nacyo gihatse iyo konfira nuko urumva nararose kandi ndotse zo ntazamara n'abarwa rubyiruko ruje narwo rwasabwa kuroti zabo urumva deja habayeho igihombo cy'uko hari ibintu byatawe mu imbaraga nyinshi byashyinguwe icya kabiri guhora duhanga nabyo birimo kuko mu guhanga naho hari depense nyinshi zihagendera ibyo rero turimo kubura uburyo bw'imitegurire gahunda yo gutegura abazadusimbura bidindije iterambere ryacu ry'igihe kirekire noneho bigatuma na rwa rubyiruko rudukurikiye ruza ruvuga uti se uba baratekerezaga bagahita batesha agaciro ibyo bahasanze ariko uzasanga mu buryo Imana yubatse ibintu byayo ni mu rwego rw'umurage kuko itorero ni nk'umuryango mushoma tuvuge no ku rundi ruhande ntari abantu batinya gusimbura abandi mu nzozi ku birumvikana bashobora kuba batarateguwe ariko imbaraga zatinyuye Yesuwa gusimbura umuntu ukomeye nka Mose yabonye inkingi yabonye umuriro yabonye mu by'ukuri na n'ubu turacabivuga twumva ni ibintu bikomeye birakomeye ariko Yosuwa hari icyamushoboje icya mbere nyine ni uko yatojwe ariko icya kabiri nawe ni umutima yari afite wo kwakira kuko ushobora no gutoza umuntu akakunanira ukabona ararangaye ari nacyo twabwira n'urubyiruko rw'iki gihe ntabwo rukwiye kurangara kwigira ku muntu bisaba ubundi bwenge no kugira gutoranya role model wawe bisaba kugira uwo mwuka wo kumenya abukurikira kuko byanze bikunze niyo wanze gutozwa na runaka muzima uri mu murongo muzima nk'uburi bindi ukurikira kuko isi yo ibiguporopoza byinshi Yosuwa rero buriya ntiyari kubura abakurikira ba Datani barahabaye barigumura yajyanye na ba batasi benshi yari kujya mu ruhande rwa benshi ariko Yosuwa uzamusanga n'umwihariko wo kwemera kureba uburyo Mose abanamo n'Imana nawe byaramukururaga akavuga ati uyu watoranije Uwiteka niwe nzakomeza kwigiraho rero mu by'ukuri iri banga rirakomeye kuri Yosu kuba umuntu azi gutoranya uwo yigiraho kuba ishobora kumwigiraho ku gato no ku kanini nkareba uko yitwara nkareba uko yizera nkareba imibanire ye n'Imana byose nkabyigana kuko hari nk'umuntu ujya kwigira ku muntu akavuga ati ngiye kwigira kuri Desire
noneho agahita avuga ati Desire yaramenyekanye akajya kwiga kumenyekana ariko ntiyige yamenyekanye yabanje kwitoza iki ese yamenyekanye ari makore iki urumva hari igihe wavuga ngo Yosuwa agiye kwigira kuri Mose ukagira ngo yamwigiyeho kubera ko Mose yari ikirangirire cyangwa yari umuntu ukomeye gutyo ariko Yosuwa yashaka kwigira kuri buri ka detail katumye Mose yiyubaka akagira kuri urwo rwego kwigana rero bakoze neza ni uburyo bwiza twabwira abatozwa nabo kwigana umuntu wahisemo Imana wumviye Imana ufite uko abana n'Imana ujya kumusoza agatindana n'Imana ukabyiga uburya buryo bwose bwo kuba bwo kubana n'Imana ukabugira ubwawe ririya nibanga byari rikomeye kuri Yosu urabona Imana nayo iza kumubikira Mose yaramubwiraga ngo nkuko umugaragu wanjye Mose iryo jambo ryagarukagamo cyane Imana nayo imwereka ko Mose ariwe modo wa Yosu agomba gukomeza akamurebera ikajya imubwira ikintu ikamubwira ngo nkuko twagikoranaga n'umugaragu wanjye Mose urumva Yosuwa rero yamenye kwigira kumwiza kuyigira kukiza kwigira kukora neza hari ariko hari ikindi hano numva twavugaho ubwo ndabwira abatoza ariko nanone n'abatozwa urabona ukuntu Mose yateguye Yosuwa ntamugira umutambyi nka we akamutegurira akamureka mu mpano ye akaba umusirikare twebwe ari igihe tugira tendance yo gukura abantu mu mpano zabo waba uri pasiteri ukavuga uti kugira ngo mbone umusimbura nawe yaba umupasiteri kandi ushobora kumugira umusimbura mu ivugabutumwa wenda ari umuririmbyi ashobora kubyara umwana akazaba umuririmbyi ashobora no kuba umusirikare ashobora no kuba umucuruzi kandi akazavuga ubutumwa akoresheje amafaranga yacuruje muri ya mpano ye ico tugomba kumuha ho impamba ni iyereko ntekereza ko abadukurikira babyumvishe uzi ko umuntu ashobora no gufata izi nyigisho twigishije wenda agashinga igitangazamakuru akaba umucuruzi agashinga iyo kampani akazaba umuvugabutumwa akoresheje izi nyigisho zonyine we atavuga za nyigisho uwo nawe ntabwo avuga ko burya yigeze ava mu iyereko ahubwo uko narikoze siko azarikora ariko iyereko rishobora kuba arimo yego hanyuma rero hano Imana ibwiye Yosuwa ati komera yego kubera iki yamubwiye gukomera icya mbere cyasabwa ko Yosuwa akomera urumva uyu Yosuwa yari yarabanye na Mose abona ubwoko agiye kuyobora kuko kandi maze yamubwiye ngo komera ushikame imaze kumubwira ko ari ugiye gukomeza ngo yambukane n'ubwo bwoko Yorodani kandi ubwo bwoko ntabwo byari byoroshye Imana nayo yari bizi ko gusimbura Mose kuyobora Abisiraheli ari akazi gakomeye nicyari kiri imbere noneho hari hiyongereyeho n'Abanyakanani n'amoko yose bagiye kurwana nayo ariko aramubwira ati komera ushikame kandi mu gushikama no gukomera ntabwo kugukomera kwari kurimo ibintu nka bibiri by'ingenzi icya mbere kwari ukumenya kuguma muri pozisiyo y'umutima natuze kuko Imana ahitaga imubwira ko bazaba bari kumwe nuko namenye kwishingikiriza ku Mana kuko nzabana nawe nkuko nabanaga n'umugaragu wanjye Mose mu by'ukuri akenshi iyo twinjira mu murage tugenda twibaza tubona imbere ari umwijima ariko impamvu duhita tubona umwijima ni iki nuko akenshi dutekereza ku mbaraga zacu kuruta iz'Imana ariko Imana yarambwira ngo nzabana nawe kuko nabanaga n'umugaragu wawe Mose komera ingorane rero akenshi iyo dutakaje umuntu
duhita tujya mu marira no kuvuga ko igikuba gicitse no kuvuga ko nta musimbura yabona no kuvuga ko nta wundi muntu tuzabona nkawe uriya muntu yarangije misiyo ye nta nubwo dukeneye undi muntu nkawe ahubwo hakenewe wowe kugira ngo ukomeze iyerekwa yari afite nubwo mudateye kimwe ariko niba iyerekwa wararyakiriye ukaburize ukaba waramwigiyeho wowe byanze bikunze buri imana yari yarakuremeye yaragutoranirije gukomeza iryo yerekwa nicyo rero imana yabwiraga Yosuwa tigerega komera ushika uko nabanaga na Mose niko nzabana na noneho rero icyo ni kimwe icya kabiri gukomera kwa Yosuwa no gushikama byari bishingiye gukomerera mu byo yakiriye no mu byo yize muri cya gihe kuko urupfu rwashoboraga kumubera impamvu yo guhita avuga ati noneho ahubwo na wamushingura arangiye ntabwo bigikomeje nka ba bandi bose usanga yabaye yacitse intege ngo runaka arapfuye mbese mushumba mu by'ukuri twibwije ukuri ubu turi guproduza abantu bakomeye ubwo turi mu kinyejana giproduza abantu bameze bate ikinyejana buriya ntabwo aricyo gifite ikibazo ahubwo ikibazo tukigarure ku kubatoza no kubatozwa abatoza n'abatozwa nubwo ikinyejana kimeze gutya ko twe twarungurutse ibinyejana byakibanjirije ndimo ndavuga kubatoza ko hari icyo twabonye mu byatambutse turimo turafasha iki abarimo bavuka muri iki kugira ngo bakomeze no mu gihe kiri imbere akenshi usanga dushaka kuraga abantu iby'akanya gato bishira kuko nuraga umuntu dufata urugero reka nkoresha urugero rufatika uraza umuntu amafaranga ntiwigeze umuraga iyerekwa amafaranga araribwa agashira ariko iyerekwa ntirishira ntabwo rishira hanyuma Mose yabonye inkingi y'igicu yego yayobowe n'ibintu bifatika bigaragara yego ubwo Yosuwa araza kuyoborwa n'iki Yosuwa nawe yari yasigiwe ibanga ya nkingi y'igicu yari bari imbere kuko uwo yaroperezantaga n'ubundi yari imana imana yari igikomeje ni nayo mpamvu imana yasubiraga mu ijambo ngo nzabana nawe nk'uko nabanaga na Mose mu bice bikurikiraho biragenda biza kugaragara cyane noneho ikindi nicyo Yosuwa yakorewe hariya mu kubara naje kubabwira 27 nicyo Yosuwa Mose yaramufashe amujyana imbere y'abatambyi aramwimika kugira ngo muri make uburyo yamwimitsemo niko kumubwira ngo ibyari bindimo bigukomerejemo irirage Imana yagiye irikoresha ahantu henshi ndetse uzajya ubona naho hagiye hagira ibibazo akenshi umuntu ashoje nabi Imana ntikomerejeho irajye kumukurikiye buriya nko mu bitabo by'abami uzajya ubisangamo ariko iyo umwami yabaga mwiza irajye ryarakomezaga yego yego Yosuwa biraza kumusaba kwizera cyane kuko natagira kwizera nyine kwimubwiye ngo shikama ndi kumwe nawe Yosuwa hari icyo aza gutakaza hari icyo aza kubura gikurikiyeho mu kugira ngo asohoze ya ryayerekwa muri imbere yego hanyuma Yosuwa yari umuntu uciye bugufi ku buryo ashobora kwigira ku birenge bya Mose yego ubu abantu b'ubu tubabwira iki nibigire ku bantu nabo bomatanye n'Imana hari cyo Paulo yabwiye abantu arabwira ati mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo abantu tubona barimo bagera ikirenge mu cya Kristo nibo bakwiye kutubera icyitegererezo ntabwo dukwiye guhitamo uwo twigiraho ngo kubera ko yageze kuri ibi biriya byose bishira ahubwo nitubanze tureba bikomeje kuwiteka batubera abantu bagomba kutubera icyitegererezo ikindi ntabwo dukwiye kureba
kwigira ku muntu ntabwo ari ukureba aho ageze gusa ahubwo ni no kureba aho yanyuze kugira ngo ahagere kandi ibyo bisaba kubishakira umwanya kumwegera kubona kureba uko abaho ubuzima bwe ntumurebe kuri YouTube cyangwa se kuri televiziyo gusa ko ari abantu mbabarire gukoresha imvugo iremereye bakwita abaheza nguni akubwira ati nta muntu wo kwizeye gukibaho ntawo nakwaturira nta muntu ugira ibanga nta mushumba muzima ukibaho nta muntu ugikundana urumva aba yagiye kuri extremity yego bene abo wababwira iki icyo nababwira ni kimwe ntabwo abantu b'imana bashobora gushira kuko ni imana yaba yashize ntabwo abantu b'imana bashira uziko umuhanuzi Eliya yigeze kubyibwira yego kubera ko yari umuhanuzi nyine w'ubucamanza yigeze kubwira ko abantu bashize ari usigaye wenyine hari igihe umuntu afatwa n'uyu mwuka w'ubucamanza agasigara abona ari usigaye wenyine uko wasigaye rero umenya ko hari n'abandi basigaye wikumva kuki ari wowe wenyine noneho nk'ubu Mose nubwo twavuze ko yari Yosuwa yamwigiyeho ariko ntuzi se ko Mose hari igihe hagaragaragamo n'intege nke ubuzima bwa Mose ariko Yosuwa ntiyigeze areba ko hari intege nke zabaye za Mose ngo abihindure ubugwari kuri Mose ko byarangiye ahubwo yabonye ibanga rya Mose ko n'igihe yabaye mu ntege nke azemera agakomeza aharanira kugera ku ntsinzi bituma rero abona ari uwo kwigirwaho n'abandi rero nicyo twabakangurira nimwigire ku bantu beza barahari hari abantu bakubera icyitegererezo cyiza bagihari kandi nabo ntibashobozwa nabo bashobozwa n'uburyo babanyemo n'Imana na Yosuwa nicyo cyamushoboje nicyo rero numva nakwifuriza umuntu wese uduteze amatwi ni muhitemo kwigira ku bantu beza kuba hari abantu beza babuze batakiri kuri iyi si sicyo kibazo ahubwo nawe ukebukurebe wigiye kurinde kuba hari viziyo nyinshi zaguye mu nzira nuko hari abantu batakomeje ngo babe biteguye gukomeza viziyo zatangiwe icyo rero tukwiye gusenga tukisengera ubwacu tukamenya turimo turakomereza hehe ikindi tukanisengera tuvuga ngo mbese izi viziyo zikomeze zipfe turaho numva aricyo nabwira ubwoko bw'Imana nicyo nabwira n'abaduteze amatwi dukwiye kwigira cyane kuri iyi mirongo mike cyane itangira igice cya mbere cya Yosu hari ikintu nifuza ko dusorezaho ikiganiro cyacu twavuze ukuntu Mose yateguye Yosuwa ariko Yosuwa agakomereza mu gisirikare mu gihe Mose yari mutambye muri iki gihe urebye mu murimo w'Imana impano ziragongana n'iyerekwa riragongana abantu barabigonganisha aba bantu bafite amayerekwa bombi ni iki bakora hari iyerekwa ry'urusengero hari iyerekwa yagize hari impano afite hari umurimo w'Imana akora mu rusengero ntabwo ubona ko bisa nkaho bizana akajagari mu mikorere kubera kudahabwa umurongo hari n'ikindi cy'uko usanga abantu bose bumva bakora ikintu kimwe wabaza nk'abantu bagiye kubatizwa bose bahagura ko bazajya muri worship team cyangwa muri korali kubera ko barahora babona ikintu ari kimwe gikorwa ntabanze ngo arebe iyerekwa riraho mu by'ukuri ryaruzuye ku buryo abantu bose bagenda bagakora mass choir gusa ikaba abaririmbyi abakristo bose baraho bakaririmba oya hari n'ibindi byo gukora ndetse na ba bandi baririmba bazaririmbira ku byuma bifite ababa finanshije ni ukuvuga ngo ushobora kugenda ugacuruza mukaba mukaguma muri za nzozi zatumye muhurira aho hantu hamwe muhimbariza Imana mukazisohoza neza
undi akagenda akaba umuganga mu kuvura kwe akavugiramo Kristo, mwese mugahuriza hamwe mukuzana abantu kuri Kristo, undi akajya mukajya ku misozi itandukanye ariko yerekwa rikiri rimwe, rikiri rya rindi rimwe, ntabwo icyo gihe muzaba mutaye yerekwa. Yosuwa yari umusirikare ujya ku rugamba akarwana, Mose akaba ari ku musozi asenga, ariko bose bari ku rugamba rumwe n'iyerekwa rimwe. Kandi kubera ko yari yarateguwe neza, ntabwo yageze mu kujya kuyobora, wenda tuzakomeza tubibone mu bice biri imbere ngo ananirwe, kubera ko atari aho Mose ari buri mwanya, cyangwa ko Mose atajyanye nawe ku rugamba ngo babe bahagararanye mu kurasana n'umwanzi. Ntabwo byigeze binanirana, ahubwo umuntu tumeze nk'aho umuntu ashobora gucaha undi agaca hepfo yaho nk'ahandi haba hatarashije imihanda myinshi, twese tugashiduka twahuriye mu muhanda umwe. Niko iyerekwa riba rimeze. Uko dutandukanye mu mvugo, mu miterere, mu mateka, mu Imana ihamagara umuntu ikamucishaho ishaka bijyanye n'uko yamuteguye, ariko twese turimo tugusha ku nzozi kwiyerekwa rimwe. Yego, reka dusoze musengera abantu kugira ngo Imana ibahe imbaraga zo gukomeza gutegura, haba twigeze kuvuga ko no mu ngo zacu dukwiye gutegura abasimbura, kandi inzozi turota tudakwiye kwidoderaho. Yego, ababikoze Imana itubabarire, hanyuma dushyire umwete mu gutegura no mu gutoza. Data, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, turagushimira yuko uri Imana ireba ibyahise ikareba ibiriho n'ibizaba icyarimwe. Niyo mpamvu iyo uduha iyerekwa utaduha rigufi, uduha iyerekwa rikwirwamo n'abazadukomokaho, uduha iyerekwa rikwirwamo n'abo tuzahurira muri uru rugendo, ndetse n'abazagira umumaro mu buzima bwacu, bose abari mu iyerekwa uduha. Niyo mpamvu Mose yahawe iyerekwa rigari riruta cyane ibyo yashoboraga gusohoza mu gihe yari afite cyo kubaho, ariko kuko yamenye ubwenge bwo gutoza neza bituma iyerekwa rigera ku ntego. Turagushimiye Mwami ko uri Imana yahamagariye umuntu kugira ngo abeho abanye n'abandi, kandi ntushime ko umuntu yiberaho ubwe, ahubwo ushima ko abaho abereyeho wowe akanaberaho n'abandi abariho n'abazamukurikira. Turagushimira kandi ko washoboje Yosuwa kuba umuntu uzi gutega amatwi no kwitegereza, bituma yigira kuri Mose akiga ibizamubashisha gukomeza iyerekwa nubwo ryari rinini rinagoshye. Igihe yagezwagaho inkuru yo kumubikira urupfu rwa Mose, ntabwo tubona ko Yosuwa yahunze, ntabwo tubona ko Yosuwa yagize ubwoba, ntabwo tubona ko Yosuwa yacitsemo igikoba, ahubwo amabwiriza wamuhaye yabashije kuyakira ndetse ayashyira no mu bikorwa. Ibi niko turimo tubyifuriza abari inyuma yacu, haba mu ivugabutumwa, haba abo twabyaye mu nda, haba abato barimo badukurira imbere, haba Mwami urubyiruko rwacu mu gihugu no mu isi muri rusange, rwaba urw'itorero, rwaba urubyiruko rutarakumenya, turasabye Mwami ngo inzozi zaroswe zigashyirwamo imbaraga nyinshi, ushoboze Mwami iyi generasiyo nshya kuzikurikira no kugira beza yigiraho, kugira ngo izi nzozi zizasohore zidapfiriye mu nzira, zidatakariye mu nzira. Turagushimiye rero, tubabarire aho tutabaye abatoza beza, tubabarire kandi aho tutabaye abanyeshuri beza bo guhitamo abo twigiraho. Imbabazi zawe zibane natwe, kandi imbaraga zawe zibane natwe, kugira ngo tubashe guhinduka
no guhindura imibereho n'imikorere mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen. Turagushimiye ko wakurikiye Agakiza TV iki kiganiro. Turi gusesengura igitabo cya Yosuwa. Twari tumaze iminsi twiga iby'ingenzi twakwigira muri Yosuwa, ariko ubu noneho turi gusesengura ijambo ku ijambo, tureberamo nanone ibyadufasha guhuza ijambo n'ubuzima. Wagize neza kubana natwe, niba utarakanda sabone ubikore. Kandi icyo nagusaba ni uko nyuma yo kumva ijambo, niba icyo bigufashije bisangize inshuti zawe. Uzaba udufashije kandi uzaba ukoreye umugisha. Imana iguhe umugisha, nkwifurije ikaze mu gice gikurikiraho. Icyari igice cya mbere, igice cya kabiri ntikizagucike. Imana iguhe umugisha. Shalom.